Welcome again on Impano TV Show. Bakunzi bacu, turagarutse, tugarukanye iyindi content, tugarukanye iyindi ndirimbo. Uyu munsi twabahitiyemo indirimbo y'umuhanzi nyakwigendera Papa Wemba wo muri Congo Kinshasa. Dukoresheje ijwi ry'undi muhanzi witwa Cindy Le Coeur. Nshuti bavandimwe, Umunyarwanda yaravuze ati: "Akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu." Mbese murabyumva namwe, umuntu wabuze mama we aba afite agahinda kuko atazongera kubona undi wamuha urukundo rugana urwo mama we yakamuhaye. Ariko uyu Papa Wemba we yabishyize mu ndirimbo kugira ngo agaragarize ko akumbuye mama we nyuma y'igihe kinini yari yamaze kwitaba Imana. Uyu munsi twabahitiyemo iyi ndirimbo, ariko mwumve harimo amagambo meza. Bilili nasala na berceau ya mama eleki elengi koleka bambeto nyonso nga nalala. Mama, soki ozalaki kaka na bomoi, mbele nasengi ozongisanga susu wana. Aratangiye ati: "Mille et une nuits nasala na berceau ya mama eleki elengi koleka na bambeto nyonso nga nalala. Mama, soki ozalaki kaka na bomoi, mbele nasengi osi ozongisa nga lisusu wana." Ati rwose iminsi myinshi nabaga ndi kumwe na mama wanjye muryamye ku ruhande indutira ahantu hose naraye, cyangwa se ndutira ibitanda byose narayeho. Nasabaga mama, iyo uza kuba ukiri muzima, nakagusabye uti wongeremo umwanya nongere njyame iruhande rwawe. Mwana we, mbega! Reka dukomeze. Jamai olingaki nga nalela yo seka, jamai olingaki yo alelanga nalamuka, jamai olingaki ata ngungi atungisanga soki naleli ozalaki kotana tongosa. Arongera ati: "Jamais olingaki nga nalela yo oseka, jamais olingaki yo olala nga nalamuka, jamais olingaki ata ngungi atungisanga soki nabeli ozali kotana kutongosa." Ati rwose ntabwo uri mu bantu utigeze utuma useka njye ndi kurira, cyangwa se ugasinzira njyewe ntasinziriye. Mbese nta nubwo wifuzaga ko hagira n'umubu unduma. Noneho by'akarusho, iyo nabaga ndwaye wabaga wataye umutwe. Mbese mubyumve namwe wa mama bacu rwose. Aha, reka dukomeze. Banda okenda koma abandonné, récompense na yo nakopesa na yango ata naleli na nyako dorlotinga yango na nzembeli yo nzembo mama nyonyo. Arongera ati: "Banda yo okenda nakoma abandonné, récompense na yo nakopesa nani yango ata naleli nani akodolotenga yango nayembeli yo nzembo oyo mama nyondo." Ati rwose igihe cyose umunsi nakuburaga kugeza uyu munsi nabayeho mfatwa nabi. Mbese kuko wamenya cyangwa se wambwira ibyo nakagombye kuguha cyangwa se kugushimisha, nabikorera nde? Niyo mpamvu ariko n'ubundi niyo narira ubu ngubu, ninde wampoza amarira? Niyo mpamvu njyewe nahisemo kugutura aka karirimbo kagushimishe ahantu uri, wumve ko umwana wawe wasize ku isi akigutekerezaho. Mwana we, kadukomeze. Tomati ezalaki te, kasi yango elekaki mosuni melengi. Banda okenda peti esilanga, nakoma kolia kaka mpona sepelisa monoko. Arongera ati elengi ya libele ya mama abotanga eleki baresete nyonso ya bakordo blenga nalia. Ata mafuta tomate ezalaki te, kasi yango elekaki mosoni n'elengi. Banda yo okenda apeti esilanga, nakoma kolia kaka nakosepelisa monoko. Ati bavandimwe reka mbabwire, nta kintu kiryoha nk'amashereka ya mama. Ati mbese ahantu hose nari, byaba ibiryo biryoshye, byaba amaresitora akomakomeye, amashereka ya mama niyo ya mbere aryoshye. Kandi ikindi, nubwo atarimo amavuta cyangwa se itomati, muzi ko ariyo bituma inyama cyangwa ibindi biryo byose biryoha, ariko amashereka ya mama niyo ya mbere aryoha mu buzima. Ariko rwose mama akongera ati rwose mama, kuva umunsi nakuburagaho apeti yahise ibura, nta buryohe nkigira, nsigaye ndya kugira ngo nshimishe umunwa. Mwana we mama, ahantu uri hose wumve ko ku isi nta wundi muntu ukuzirikana nkanjye. Ruhukira mu mahoro. Batia ya mama bileta minerval, kasi eleki balenso mametra professeur bapesanga. Mama soki ozalaki kaka na bomoi, mbele nasengi batie yo ministre éducation, mbele baparke baprison nyonso bakanga, mbele kutu mutu mabe azali te. Arongera ati mateya ya mama ezala bilete pe minerval, kasi eleki baleso bametre baprofesere bapesanga. Mama soki ozalaki na kaka na bomoi, mbele nasengi batia yo ministre ya education, mbele baparke baprison nyonso bakanga, mbele kutu moto mabe azali te. Ati rwose mama, cyangwa se ati rwose bavandimwe, mama ibyo ababyeyi bacu ba mama batwigisha ntabwo bisaba minerval, ariko biri mu rwego rwo hejuru kurusha ibyo twishijwe n'abarimu ku mashuri. Ariko rwose ati rwose mama, iyo uza kuba uri muzima, nakagusabiye kuba ministre wa education, kubera ko icyo gihe urabaye ministre wa education, gereza ndetse na gereza zose zafungwa, kubera ko nta muntu mubi waba hari ku isi. Nawe koko nibyo koko, akabura nikaboneka nyina w'umuntu koko. Nawe ati rwose ibyo wanyigishije byose ndabyibuka, ubu bindutira ibyo nabonye ku barimu, kandi iyo uza kuba uri muzima koko nakagusabiye ukaba ministre wa education, kubera ko uramutse wigishije abantu bose uko wandeze, nta muntu mubi wakabaye ku isi, gereza zafungwa ku isi. Mwana we mama, komeza uruhukire mu mahoro rwose. Lelo nakanisi ya mingi mama, bonjour anniversaire nanga ekomi pene, belle bakolia bakomela masanga, yo kutu artisan nango ozali te, epai ozali soki okutani na occasion, tindelanga carte de vœux ata fololo, esengo na ngai ekozala multiplier fois deux, normalement feti ya lelo ezali ya. Arakomeza ati lelo nakanisi yo mingi mama, bonjour anniversaire nanga ekomi pene, bainvite bakolia bakomela masanga, yo kutu artisan ya nanga yozali te, epai yozali soki okutani na occasion, tindelanga carte de vœux ata fololo, esengo nanga ekozala multiplier fois deux, normalement feti ya lelo ezali yayo. Ati rwose mama, nagira ngo nkubwire, buri gihe iyo isabukuru yanjye yegereje ndagukumbura cyane, ngatumira abantu bakaza, Abantu bakuzura iwanjye, bakarya, bakanywa, bikaba birebire cyane, abantu bakishima. Ariko njyewe ntabwo nishima kubera ko wowe watumye mbaho nkomeze ntuhari. Ngo rwose iyo biza bishoboka, iyo bishoboka cyangwa byashobokaga, ahantu uri ukanyandikira akandiko unyifuriza isabukuru nziza, ngo ibyishimo byanjye byakwikuba inshuro nyinshi cyane, nakwishima cyane, kuko ubundi uyu munsi w'amavuko cyangwa se anniversaire ni umunsi wawe. Mana we, abantu bose, inshuti bavandimwe, abantu bose babuze ba mama babo, babuze ababyeyi b'abamama, mukomeze mwihangane, mukurikire iyi ndirimbo irimo amagambo meza ariko ateye agahinda. Twe turagira tuti Impano TV Show iragira tuti ba mama bose twabuze, Imana ikomeze ibahe urukundo ridashira. Reka dukomeze. Serment d'Hippocrate, bamédecin bakosalaka yango, serment ozala toujours mama na ngai, ata babaneli mokili soki malakama ye yango, serment ozala toujours mama na ngai. Arakomeza ati: "Serment d'Hippocrate, bamédecin bakosala yanga, serment yozala toujours mama na ngai, ata bandeli mokili soki mbala zomi yanga, serment yozala toujours mama na ngai." Ati rwose nk'uko indahiro abaganga mbere ko batangira umurimo bakora, imwe bita serment d'Hippocrate, njyewe ndabihamya cyangwa se nanjye serment yanjye ndabihamije mbere y'abantu bose, cyangwa nkomeza kubihamya buri munsi ko uri mama wanjye, uri mubyeyi wanjye nkunda. Ati rwose wenda reka dusubiremo inshuro kajana, uri, nzakomeza mbivuge, uri umubyeyi wanjye, uri umubyeyi wanjye, uri umubyeyi wanjye. Mwana we, reka dukomeze. Mama, soki ozalaki kaka na bomoi, mbele nasengi ozongisanga susu wana. Merci. Nshuti bavandimwe, aya magambo niyo yongera gusubiramo, ariko ajya gusoza ararimba ati: "Mama, soki ozalaki kaka na bomoi, nakose mbele nasengi yo ozongisanga susu wana. Mama, soki ozalaki kaka na bomoi, mbele nasengi ozongisanga susu wana." Ati rwose mama, iyo uzi ko ukiri muzima, nagagusabye byinshi, ariko cyane umusubize ndi umwana, wongere unteteshe nk'uko wateteshaga. Abisubiramo inshuro nyinshi cyane, ati rwose mama, wumve ko ngukumbuye. Nshuti bavandimwe, indirimbo Mama ya Papa Wemba, amagambo arimo ni ayo ngayo. Murumva ko ateye amarira, ariko nta kundi, Imana iyo ibishatse iba yabishatse. Kandi tuhaye much respect all mothers, tubahaye much respect. Abababuze tubifurize Imana kubaha iruhuko ridashira. Nanjye ubwanjye, Impano TV Show, nanjye ubwanjye naramubuze mama. Mbere y'Imana, ukomeza uruhukire mu mahoro. Nshuti bavandimwe, murakoze cyane kudukurikirana. Naho ikindi gihe, undi mwanya, tuzabahereza ibindi byiza. Murakoze, Imana ikomeze kubaha umugisha. Mukomeze mwumve iyi ndirimbo. Muri description turabaha link ya original songs y'iyi ndirimbo. Murakoze cyane. Bye bye, ciao ciao.